الحمد لله رب العالمين الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش وهو خالقنا وخالق كل شيء وهو على كل شيء قدير. أصلي وأسلم على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد جهاد حق جهاده، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي النفس بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون الطائعون. يقول سبحانه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. gushimwa no gusingizwa ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala, we waremye isi n'ibirimo byose mu minsi itandatu, yarangiza akaganza kuri arshi. Ni we nyagasani wacu kandi ni nyagasani wa buri kintu, kandi nta na kimwe kimunanira, ashoboye buri kimwe mu biriho kuri iyi si. Amahoro n'umugisha bisakare ku mwiza mu biremwa umukunzi wacu Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, nabiwe n'abasangiranye ndaba n'abamukurikiye n'abazakomeza iyi nzira kuzageza ubwo Allah subhanahu wa ta'ala azigaruriye isi n'ibiri mu byose. Ndahamya mbivanye ku mutima wanjye nabivugisha ururimi rwanjye ko nta usengwa mukuru usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Nkanahamya ko Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ari intumwa y'ukuri, Allah yamutumye gusohoza iyi dini nkuko n'abamubanjirije bose ariyo bigishaga, nkuko Allah subhanahu wa ta'ala bitubwira ati inna dina inda Allahi l'islam, mukuri idini iri imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ni idini y'ubuisilamu. Bavandimwe w'isilamu, turakomeza na hutuba yacu aho twari tugeze ubushize. Tuzafata umwanya munini wo kuganira ku munsi wa nyuma, tuzafata umwanya munini kuko na Qur'ani yagarutse kuri uyu munsi inshuro nyinshi. Allah yatinze kuri aya zivuga kuri uyu munsi, zivuga n'ibihano by'uyu munsi, gusa aza no kuvuga ku bihembo by'abazaba baritwaye neza. Ariko turacyaganira ku bubi n'ubukana bwa Jahannam, nkuko Allah subhanahu wa ta'ala bitubwira ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu, allati yemwe abemeye, qu anfusakum, nimwirokore, wa ahalikum, murokore n'abantu banyu, naran, umuriro wa jahannama, wa quduha an-nasu wal hijara, inkwi zawo n'abantu n'amabuye, alayha malaikatun ghilazun shidad, n'umuriro urinzwe n'abamarayika b'inkazi bakomeye cyane, la ya'asuna allaha ma amarahum wa yafa'aluna ma yu'marun, ntabwo bajya bigomeka na gato ku mategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahubwo Allah arabategeka nabo bagahita bakora. Bavandimwe w'Islam, iri jambo ni ryo nshaka ko tuganiraho muri ay ku anfusakum wa ahalikum, ni mwirokore murokore n'abantu banyu, nara jahannam, umuriro wa jahannam. Bavandimwe w'Islam, uyu muriro Allah yawugarutseho kenshi nk'uko twabiganiriye kuri hutuba y'ubushize. Aya nyinshi zikomeza kugenda zigaruka kuri uyu munsi. Allah subhanahu wa ta'ala latubwira ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innahum yarawnahu ba'ida, iyo abantu bumvise ibyo rero bagira ngo biri kera, wa narahu qariba, ariko twebwe iyo tubibonye, iyo twe tubize twabiremye, tuzi ko ari ibintu biri hafi cyane. Yawma takunu sama'u kalmuhli, n'umunsi ikirere kizamera nk'umuringa ushonga, n'umunsi ikikire nacyo kizaba cyavuyeho kitagihari, n'umunsi y'isi turiho izaba itagihari, n'umunsi abantu bazaba babaye nk'abasazi. Allah subhanahu wa ta'ala arakubwira ati kayifa
tattaqun in kafartum yawman yaj'al al-wildana shiba. Ni gute mwavuga ngo mufite gutinya, ni gute mwavuga ngo mufite taqwa, ni gute mwavuga ngo mwagandukira Allah subhanahu wa ta'ala. In kafartum yawman yaj'al al-wildana shiba, igihe mugihakana, igihe mugipfobya, igihe mugiha gaciro gake, igihe mudatewe ubwoba n'umunsi yawman yaj'al al-wildana shiba, n'umunsi uzatuma uruhinja ruhinduka umusaza. Uruhinja ntacyo rwakoze, nta n'icyo rubuze kubazwa, ariko ibintu bizaba bihari, ibintu bizaba birimo binyuranamo kuri uwo munsi, n'agahinja kazaba kahindutse umusaza, imvi zaje n'uruhara rwacitse. Ubu ni umunsi uteye ubwoba bavandimwe ba Isilamu. Ni umunsi Allah subhanahu wa ta'ala akubwira ati yawma yaqumu ruhu wal malaikatu nusaffa. Ni umunsi n'abamarayika ubwabo na Jiburiri ubayoboye nabo bazaba bahagaze ku mirongo, la yatakallamuna, nabo ntawuvuga n'abamarayika, la yasuna Allah, ntabwo bajya bigomeka kuri Allah na gato, wa yafaluna ma Allah, arababwira ngo nimukore, akamara kubivuga bakoze. Abo ni abamarayika, nta mumarayika n'umwe ukora icyaha, nta n'umumarayika wanakosa. Kamere Allah subhanahu wa ta'ala yabahaye niyo kumvira gusa, ni sam'a wa ta'a, ariko nabo bazaba bahagaze ntawuvuga muvani mu Isilamu. Uyu munsi abantu bakerensa bivugira uko bashaka, ariko Allah arakubwira ati yawma takunu sama'u kal muhl, n'umunsi n'ikirere, ikirere kirimo ukwezi, kirimo inyenyeri, kirimo imibumbe, kirimo izuba, kirimo nacyo kizaba cyabaye nk'umuringa ushonga, nacyo kizaba cyasataguritse, cyarangiye, cyavuyeho. Watakunu aljibalu kal'ihni, n'imisozi nayo izaba yabaye nk'ibaye ritumuka, ibaye zabaye nk'udupamba duto cyane duto, iyo ni imisozi nayo izaba yarangiye. Wala yasa alhamimun hamima, ndetse na wa wundi wabonaga ko ari inshuti yawe ntacyo muzaba mugihuriyeho. Umwe wabonaga ko ari inshuti, mwasangiraga, mwagendanaga, mwakada, buri wese azaba ahangayikishijwe n'ubuzima bwe. Iyo niyo aya twaganireho ubushize, aho akubwira ngo yubasarunahum, abantu bazarebana, abantu bazerekwa, abantu bazahaba, bazakorerwa hipazi yaberekwa ibihano bavana mu Isilamu. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibani, umuntu avuga ati basi si abana nabyaye babaye ari bumushyire muri ya jahanama ndeba yaka kuri ariko mukankiza. Wa sahibatihi wa akhihi, ndetse nubona nta ukumvise uti nibura si uwo twashakanye, we ntumwamutwara, nubona nta ubyumva abo tuvindi mwese, ebo ntimwabajyana, nimubagire inshungu yanjye bari bumushyire muri biriya bihano. Wa fasilatihi lati tuwi, paka kugira ubwo umuntu yifuze kuje ku famiye ye yose ariyo yaba inshunguye kugira ngo aruko ku muru wa jahannama. Wa man fil ardi jami'a allati, ndetse n'abantu bose bazaba baraho bazutse zifuza ko aribo batwarwa bakajyanwa muri jahannama. Allati kalla innaha lazwa, lekada iyo jahannama iragurumana, iyo jahannama iragurumana. Bavandimwe ba Isilamu, nazaata lishawanu, n'umuriro utwika ukavanaho uburanga, ukavanaho uruhu. Ni umunsi abantu bazaba barimo bashya umubiri ugashira bagahabwa undi, nawe ugakongoka ukarangira bagahabwa undi, ubuzima bukaba ubwo. Allah tiqu anfusakum, nimwirokore mu bwanyu. Wa ahalikum, murokore n'abantu banyu. Abana ba Isilamu, iyi ni inama twagiriwe ariko abantu ntabwo bashaka kuyumva. Allah yatugiriye inama kenshi, mwirokore mu bwanyu, murokore abantu banyu. Nara jahannama, uwo muriro mwigishwa bababwira buri munsi, waquduha an-nasu wal hijara, n'umuriro ukaze, n'umuriro ukaze. Bavana wa Islam, n'umuriro urinzwe n'abamarayika bakomeye cyane b'inkazi. Nibo Allah azababwira ati khudhuhu, nimumufate, fa'uluhu, nimumubohe, thumma al-jahima salluhu, nimumujugunye mu muriro wa jahim, thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku, nawe nibyo ntibihagije, naho mumusangemo, mumusokemo munyururu ufite uburebure bw'igipimo cya dhira'a 70. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, nta kindi wazize, ntago yemeraga Allah subhanahu wa ta'ala, ntabwo imani ntayo. Bayisilamu, turi qalat al-a'rabu amanna, barabu baraje ba a'rabu baraje nuko nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ramabwa bati ubu turabemera. Allah arababwira ati qul lam tu'minu, ubabwire ngo ntago mwari mwababemera, walakin qulu aslamna, nimwivugire muti turabasilamu gusa. Natwe imani nongere mbisubiremo, bavandimwe mu Islam, nta sezerano Allah yigeze asezeranya abantu bitwa abasilamu. Oya,
na Qur'an ubwayo dhalika alkitabu la rayba fihi huda lilmuttaqin. Muislamu anashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah khalas wa yamaze kuba muislamu fakubuvuza imagambo gusa heho nta sezerano ribyiza Allah yigeza gusezeranya nta sezerano ryo kurokoka Allah yigeza guha oya kireko wamaze gutera intambwe akaba mu'min akaba umwemera mana abo Allah yahamagaye babwira ati ya ayyuhalladhina amanu yemwe abemeye ni bande. Iyi mvugo Allah yivuze inshuro 49 muri Quran ahamagara baba innama lmu'minuna alladhina idha dhukira Allah abemera mana bavugwa ni babandi bumva gusa havuzwe Allah wajilat qulubuhum imitima yabo igahungabana kumva Allah avuzwe gusa. Harundi wavuga umusatuka kuvaho ariko wakumva bavuze Allah kumva ni Allah nyine ni bisanzwe afite ibihano bibabaza bavana mu Bayisilamu hari ibihano yateguye kuri babandi bigize inkozi zibi bibanze kumva wakagombye gutinya Allah subhanahu wa ta'ala kuko ibihano bye bye ari ibya hano ku isi ari n'ibya akhera Allah arakwihorera kandi yaranabivuze Bayisilamu yuzi aya bahora bazidusomera buri munsi fadhaluhum yakhudu wa yal'ab ni mubarik bakine bibone Allah subhanahu wa ta'ala fadhaluhum yakhudu wa yal'ab mubarik batumutwe bakomeze bakine gusaba bazubare bakomeze baghafirike bave ku murongo hatta yulaqu yawmahum alladhi kanu yu'adun harumunsi nababikiye ubategereje aho niho tuzabonana Islam wahano baragusumira aya buri munsi baragusumira hadith buri munsi uravunira ibiti mu matwi ugasa nkaho udashaka kubyumva ugasa nkaho hari abandi barimo kubwira wowe utarimo Allah arakubwira tafadhaluhum niba kwihorera yakhudu wa yalabu ukomeza uzubarire mu bucuruzi uzubarire mu kazi uzubarire mu kwishimisha uzubarire mu kwineza hari umunsi Allah subhanahu wa ta'ala yateguye kandi aho ho muzabonana uno munsi turimo kuganiraho bavandimwe baIslamu uno munsi uzinze umunya no munsi wijimye no munsi wicura burindi no munsi umuntu azabahunga yauma yafirul mar'u min akhi no munsi umuntu azabahunga wo bavindimwe wa ummihi wa abi ahunga se ahunga nyina wa sahibatihi wa bani ahunga uwo bashakanye nawe yabyaye likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni buri wese azabahangayikishijwe n'ubuzima bwe ntago uzabukivuga ngo uyu ni madamu wanjye ntago uzabukivuga ngo uyu ni umugabo wanjye ntago uzabukivuga ngo uyu ni imfura yanjye ntago uzabukivuga ngo uyu ni bucura bwanjye ntago uzabukivuga ngo uyu ngutwa aravukanaga ntago uzabukivuga ngo uyu tware dufitanye isano iyo niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala kubwira ati qu anfusakum wa alaikum nimwirokore rero hakirikare uwo munsi utarabagirana nimumara kwirokora murokore n'abantu banyu uyu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dufataho urugero waje kutwigisha ibi byose yakoranyije umuryango we arababwira arababurira arabihanangiriza aravuga ati la yati alaikum la yati nasi yawm alqiyam abantu ntibazazanwe yawm alqiyam abantu ntibazaze ku munsi w'imeruka bil a'mal bifite ibikorwa byabo bakoze bafite sadaka batanze bafite hija bakoze bafite ibada zo bakoze bafite ibihagararo basaye bafite imitima ikeye yicishije bugufi imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala bari rokoye barokora abantu babo abo ntibazaze bafite ibikorwa byabo bakoze wataatuni bidunia hanyuma namwe muze mwikore isi gusa tarkabunaha ala ruhubikum muze muyikoreye ku ntugu zanyu uri yazani swala zani sadaka zani sadakata zani azani nawe uzuvuga uti nari mfite amazu nari mfite famu nari mfite imodoka nari mfite banki nari mfite konti ziri buroke nari mfite amazu nari mfite naratambukaga abantu fatakulu ya Muhammadu ya Muhammadu nimurangiza mumpamagare yewe Muhammadi twapfanaga iki yewe Muhammadi twari dufitanye isaniye yewe Muhammadi dupfana iki yewe Muhammadi mvugira rigira icyo nkorera gira uburyo wantakambira numwe imana nti fa aqulu la nzababwira nti reka reka rwose ndabiyamye qad balagt narababuriye namaze kubaha ubutumwa namaze ko ibi byose namaze ko bibabwira nahanyu ho kugira ngo mwicare mubikore kufani mu Islam ku anfusakum nimwirokore Allah yabivuze inshuro nyinshi ya ayuha alladhina amanu yamgabemeye itaqullaha nimutinye Allah subhanahu wa ta'ala wal tanzuru nafsu ma qaddamat al ghad
kandi muteganyirize roho zanyu ejo hazaza. Abayisilamu, njyewe mbitekerezaho nkabiburira igisubizo. Urabyuka mu gitondo ujya gushakisha imibereho, uyifite, utayifite, uwayibonye n'uwayisagutse. Hari benshi bafite imitungo yanakwicara gusa agatungana y'akazarinda asaziye imitungo kiyifite, ariko twese tubyuka kimwe mu gitondo, buri wese ajya gushakisha acyurwa n'ijoro. Ijoro ritana hari abantu bakora mpaka umutima uhagaze. Ibyo urabikora ukagura inzu mashallah, kandi urabizi neza kuzayisiga. Ibyo urabikora ukagura imodoka mashallah, kandi urabiteganya kare nayo ishobora kuzakwica. Ibyo urabikora urabyuka mu gitondo ugataha nijoro mashallah, urashaka kugura ifamu kandi urabizi ko izagenda igasigara. Ibyo urabikora ndashaka kubaka etaje mashallah, Allah akabigushoboza. Ibyo urabikora ariko ntago ugera aho ngo utekereze ngo ariko ibi byose hari igihe bizarangira. Manuke muri mwana ndani ni njyenyine, yanze isigare ya modoka, isigare ya famu, isigare bya bibanza, bisigare za konti zisigare, ba bantu basigare, urubyaro rusigare. Ibyo byose kandi hariya ngiye niho nzamara igihe kinini, rekanaho mpateganyirize. Niki gituma, niki kibagize umuntu yuko imbaraga akoresha akorera dunia azabaho igihe gito, yakagombye gukoresha iziziruta akoresha akhira kare hazaba igihe cyose. Bali tutharuna alhayata dunya ala tidrigul mwese, mwebwe mwahise mu buzima bw'isi nibwo mwikundira, wal akhira ariko bw'imperuka khairun nibwo bwiza, wa abqa ni nabwo buzagumaho. Qu anfusakum wa ahlikum allati nimwirokore murokore nabantu ba wabani mwisilamu, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, nta kindi Allah yaremeye abantu n'amajini ni ibada. Ibyo ukora byose ni accessoire, inkuru nyamukuru yo kuremwa kwawe. Wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, ibyo ukora ni ibindi ni ukurenzaho. Inkuru nyamukuru no guhagarara kuri ibada yawe, kuko byanze bikunze Jibril alayhi salam yaraje abwira Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aramubwira ati if'alu ma shi'ta, kora ibyo ushaka yo Muhammad, fa innaka mayyit, ariko menye kuzapfa. Kora ibyo ushaka, ukora ibyo rwose wumva bigushimishije, uhinezeze uko bisha, ariko ubizirikane ko igihe kizagera ugapfa bya bindi ukajya kwawe, nabyo bigasigara kwabyo. Wahubu man shita, kandi ukumbe wa ukunda ushaka, ushaka wese umukunde, umugire inshuti, umugire inshuti, umugire umuvandimwe, umugire inshuti koya, umugire inshuti magara, umugire fa inaka mafarikun bi, ariko umenye ko igihe kizagera mugatandukana. Ibyo nibyo Allah akubwira ati wala yasal hamimun hamima, ntabwo inshuti zabikiri inshuti cyeye, buri wese azaba narese urimo na nyoko wakubyaye urifuza ko wajya muri jahannama, na so wakubyaye niko byifuza, n'uwo wishakiye. Ibyo icyo gihe bitaragera, aya mahirwe ufite y'ubuzima, reka kureba imitungo, reka kureba ubutunzi, reka kureba, kuko hari byinshi Allah yaguhaye muvandimwe w'umuyisilamu, utazanagira urwitwazo. Hari abasazi bari hariya badafite n'ubwenge nk'ubwo ufite, hari abagendera hasi uracyagenda n'amaguru, hari abari inyuma ya giriyaje hariya adashobora no kusohoka ngo agere ku kazuba, wowe uragenda mu gitondo ukagaruka igihe ushakiye, hari abari mu bitaro bamaguru amanitse hariya n'amaboko, wowe uracyavuga ngo nta n'igihumbi afite ku mufuka. Ibyo bikakuvana kuri ibada, cyangwa ahubwo ni nabwo bakagombye kubuzikora cyane, usaba wa wundi nyiri bigega kugira ngo agufi ku anfusakum wa ahlikum, murakoreho zanyu, murakorereza abanyu. Naran umurobo jahannama waquduha nasu wal hijara, inkwi zawo ni abantu banabaguye. Bavana mu Islam, twari turimo tuganira ubushize uburyo abantu bazaba muri jahannama, umubiri ushira babongera undi, nawe ushira babongera undi, kugeza ubwo bazasaba ibyo kurya nta bindi bazabaha uretse imbuto zitwa zakum, imbuto zisharira cyane, igiti cyayo giteye mu muriro wa jahannama, wa faruha ka anahara usu shayatin, naho amashami y'icyo giti ameze nk'imitwe ya shitani. Aya ni amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Izo ni zo mbuto bazarya zisharira intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, iratubwira ngo akabuto kamwe ka zakum kikubise ku isi kakahamenekera kagashwanyuka, isi yose yahita ihinduka umuyonga iziza ubusharire bw'ako kabuto. Ibyo ni byo biryo by'abantu
bazaba bari mu muriro wa jahannam, hanyuma nibaka ibyo kunywa Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ati wala ta'amun illa min ghislin, nta bindi binyobwa bazaba bafite cyangwa ibiribwa byo kurya usibye amaraso n'amashyira byatuye birimo kubavamo kubera gushya no kugurumana. Imana ati la ya'kuluhu illa al-khati'un, kandi nta bazahabwa ibyo biryo, nta bazahabwa ibyo byo kurya, nta bazafungurirwa ayo mafunguro usibye babandi bari baregeza abanyabyaha, usibye babandi babwiraga bakanga kumva, usibye babandi babwiraga bakigira intwari zo kwigomeka no kwanga kumvira Allah subhanahu wa ta'ala. Uwo ni umunsi imbaraga ze zaba zabashira no munsi yawma la yanfa'u malu wala banun, ni igihe umutungo nta kintu uzaba ukimaze ndetse n'urubyaro nta kintu uzaba ikimariye umuntu. Illa man ata Allah biqalbin salim, usibye wa wundi uzagarukira Allah subhanahu wa ta'ala umutima we wera, nta shiriki irimo, nta rwango rurimo, nta bujura burimo, nta riba irimo, nta nabi yo kwanga mugenzi birimo, nta biqalbin, umutima we uri salim salimin, wera neza utagata, wicisha bugufi imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bavandimwe Islam, abantu bo muri jahannama bazaba muri ibi bihano igihe cyose, kandi Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati nta na rimwe tuzaborohereza umuriro wa jahannam, uretse ko uko bazajya barushaho gusaba aribwo bazajya bongererwa ibihano, nkuko tugiye kubiganiraho muri khutba ya kabiri. Ba'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala asri innal insana lafi khusri ila alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. بارك الله لنا ولكم القرآن العظيم ونفعنا بذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفره إنه هو الغفور الرحيم وهو التواب الرحيم.